mu busanzwe umugore wanjye arasanzwe anca inyuma akajya mu bandi bagabo kandi nzi neza yuko ntajya mupfubya uyu munsi nibwo shangazi wiwe yampamagaye arambwira ati wa mugore wawe yamatanye ari muri roja hano bita Sodoma mukumva yamatanye nta kindi natekereje nese ntekereza nyine umuvuzi wanjye gakondo nagannye kugira ngo abashe kumfasha kuba yabamatanura gusa ikintu nagerageje kubaka ni ibijyanye n'amafaranga y'inkwano cyangwa se amafaranga amaze kumushoraho kuko numvaga yuko amafaranga amaze gushora ari menshi cyane mvuga ati uko byagenda kose nanjye ngomba kumugira yo nkavuga ati mushakira umuti kugira ngo ikimenyetso kizagaragara nkibone rero ndishimye kandi ndanababaye nubwo umugore wanjye ankojeje isoni nkaba nkozwe n'isoni no mu banyarwanda bose gusa ukuri kugiye habona nicyo navuga aba ni bamwe mu baturage bari bahuruye hari urujya n'uruza nta kindi nta bukwe batashye nta anniversaire ndetse nta n'ikirori kindi bashungereye umugabo ngo wafashe umugore we arimo kumuca inyuma ngo nyuma yaho uyu muryango wari utuye mu murenge wa Gisozi wo mu karere ka Gasabo ngo ariko akaba yari afite amakuru yuko umugore wasanzwe amuca inyuma ngo ibi yabimubwira umugore akabitera utwatsi ngo dore ko avuka mu muryango w'abakirisitu ngo nibwo uyu mugabo yaje kwigira inama kugira ngo yegere umuvuzi gakondo habe yamugira inama ngo nawe amuha umuti amubwira n'uko azawukoresha aya mategeko n'amabwiriza bikurikije uyu mugore we kuri uyu munsi ajya gusambanira mu maroji ya Gikondo ari nawe yahise afatana n'uyu musore bari baryamanye rubanda ruhurura ubwo uyu mugabo avuga ko ari agahinda gakomeye kuri we ariko agasaba ko n'umugore we ngatakabaye afungwa ngo kubera ko icyo yashakaga ari igihamya cyo guha aba mu muryango we bahakanaga aya makuru murakoze turagira ngo mutubwire nyirizina kugira ngo ufate umwanzuro cyangwa se n'uko byagenze kugira ngo umugore wawe mwabanaga ufate umwanzuro wo kumushyiraho kumufatanya no kuvuga ngo mu busanzwe umugore wanjye arasanzwe anca inyuma akajya mu bandi bagabo kandi nzi neza yuko ntajya mupfubya uyu munsi nibwo shangazi wiwe yampamagaye arambwira ati wa mugore wawe yamatanye ari muri roja hano bita Sodoma mukumva yamatanye nta kindi natekereje nese ntekereza nyine umuvuzi wanjye gakondo nagannye kugira ngo abashe kumfasha kuba yabamatanura gusa ikintu nagerageje kubaka ni ibijyanye n'amafaranga y'inkwano cyangwa se amafaranga amaze kumushoraho kuko numvaga yuko amafaranga amaze gushora ari menshi cyane mvuga ati uko byagenda kose nanjye ngomba kumugira yo nkavuga ati mushakira umuti kugira ngo ikimenyetso kizagaragara nkibone rero ndishimye kandi ndanababaye nubwo umugore wanjye ankojeje isoni nkaba nkozwe n'isoni no mu banyarwanda bose gusa ukuri kugiye habona nicyo navuga ya tubyaranye kabiri no kuvuga ngo ansabye imbabazi birashoboka yuko nshobora kumubabarira niyo atanazinsaba ariko icya mbere nkabanza nkahura n'umuryango we tukaganira kuko iyo umuntu akoze ikosa rirababarirwa kandi ikindi hari ukuntu dushobora guhuzwa n'umuryango cyangwa se byinshi twari dufitanye urumva gupfa kurekana n'umugore wawe nabwo ni ibintu biba bitoroshye gusa muri njye mfite agahinda gakomeye nyirasenge kugira ngo aguhamagare yabwiwe n'iki ya nyirasenge yahamagawe n'umugore wanjye umugore wanjye bakimara gufatana yabonye nta wundi muntu yakwiyambaza ahamagara nyirasenge nyirasenge ahita mpamagara rero niko kuhagera nsanga abantu bahuruye mutuye he ubusanzwe ubu tutuye ku Gisozi mutuye ku Gisozi wari uri mu rugo wari uri he narindi ku kazi abarampamagara ati hari akabazo kihutirwa ngize kandi ndi kumwe na madamu wawe babare uhagere bitarenze iminota itanu rwose bana nahise mfata umumotari ako kanya mpita ngera ahantu ibyo bintu birimo birabera bivuze ngo umugabo wari uri kumwe n'umugore wawe wabyiboneye amaso ku maso bari kumwe mu buriri amaso ku maso nabyibone rwose bamatanye muganga wanjye ahita bamatanura muganga yari yakubwiye ngo uzabigenze ute kugira ngo umufate niyihe miti yaguhaye ni ukuvuga ngo hari imiti yo kwisiga
ari nakandi gati yari yampaye nkakoresha nyine kwaje nkuko yari yabimbwiye guko nchobora no kubivuga ugasanga birampindutse akomenya gusa kare umuti wabikoze wa Dr. Mustafa ya ikintu nasaba ubuyobozi kuko ni nje umukunda cyane umugore wanje nkunda kandi abana banje agomba nubundi gukomeza barera je kintu nasaba ubuyobozi nuko bamureka ahubwo njewe akaba yaza tugakorana inama n'imiryango yacu yaba ku muryango wanje yaba no ku muryango w'umugore tukicara hasi tugakora inama kugira abamusubiza akaba hari condition noneho zigenderwaho gusa ngi kintu nifuze nuko yagaruka mu rugi wanje agakomeza kanderera abana kuko icyo nashakaga ni ikimenyetso no kuba nakereka imiryango yiwe kuko imiryango yiwe ni mu barokore barabihakanaga cyane ariko ubu ngubu ni neza bigenze neza rwose nta kibazo mfite kuko nubundi twamenyanye mfite amenyo nafite amenyo aho yaciye niho habi cyane cyangwa aho nanyuze amabara twakoze ni menshi ntago rero byatuma akantu kabaye none aha ngaha gashobora kumpindurira ubuzima mvuga ati birahindutse akoze cyane eh namu uyu muganga uvuga ko yatanze umuti nawe nakana kare wabikoze ndetse akanashimangira ko ntacyo yicuze ngende umuvuzi gakono nago ndoga ariko iyo bibaye ngende twize imana vese hari rindi zina bavuga Mustafa banze kwizina rya Mustafa ubuvuzi gakondo bumaze imigihe kingana iki aha ngaho ntugiye gufatwa nk'umurozi natangiye kuvura afite imyaka 12 ubu ngo ufite imyaka 40 papa maje gupfa niwe wa service gira byose arabindaga ndatangira ndavura biriya bintu rero byo kuvanga muranyi ngo banyita umurozi ntabwo ari umurozi kuko yaje ubwa mbere muti wo kugira ngo amukunde aramukunda ariko akamucinyuma ubwa kabiri ndavanga aka kandi ntabwo ubizi niba aguca inyuma ahubwo reka tugire gute reka tuguhe umuti niyongera gusambana uzabimenya muho uwo muti rero urumva ko atari uburozi iyo umuntu bamuhaye uburozi aradwara tukamuha imiti ariko nta kibazo afite na kimwe baguhamagaye uri hehe bamagaye ndi mu ivuro ndimo ndavura baramagaye ati ibibazo birabaye abantu barafatanye bakimara kubimamagara mita fata umuti wo kuba matanura mita fata moto mita nzanirukanka tambe bakorera birakunda niyo anabishaka nawe ubwo nari kumuha akabyikorera gute nari kumuha akawubatera nkuko yakoresheje wa mbere ntabwo ari ibintu bikaze cyane umuntu ushyira mu gacupa k'amazi ukabasomeshaho bigahita bikunda nta kindi kintu ubu natwe birashoboka ko waduha umuti iyi kamera ikamata mu kiganza ntabwo ibyo ngibyo hari imiti ibaho n'imiti itabaho ibintu byose ntabwo bikunda kugeza kuri ubu ntacyo wicuza kubijyanye no kuba umugore agiye kugira igisebo cy'uko yafashwe asambana n'undi mugabo uyu muryango ukazabana mu mashyamirane kandi nawe yarafite igisebo ku mugabo umugabo yarafite igisebo yacagana kuvuga ngo utunze umugore w'indashya utunze umugore w'indashya urumva ko n'umugabo yarafite iki igisebo abo hakanya bose bagiye gushyira agapira hasi basaba n'imbabazi babana amahoro Bamwe mu baturage bari bashungereye ibi higanjemo abagore bavuga ko ingeso y'ubusambanyi yakagombye gucika bakagira n'inama bagira abagore bagenzi babo ubwo twakubukaga ha yaba uyu mugabo bagabo barabona yari yamaze kurira moto yakuyemo ke karenge n'uyu mugore n'umugabo bari bafatanukanye urwego rw'ubugenza cyaribu polisi ndetse n'ubuyobozi bwa Gikondo bwari bwamaze kugera habereye kino kibazo burimo gukora iperereza kuri uyu mugore tutashatse ko imyirondoro ye ijya ahagaragara n'uyu wamusambanyaga andi makuru mashya tuzamenya kuri iki kibazo tukaba tuzayabagezaho mu makuru ya chata ni inkuru ya Remi Ngabo nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali ubusanzwe umugore wanjye arasanzwe aca inyuma akajya mu bandi bagabo kandi nzi neza yuko ntajya mupfubya uyu munsi
nibwo shangazi wiwe yampamagaye arambwira ati wa mugore wawe yamatanye ari muri roja hano bita Sodoma mukumva yamatanye nta kindi natekereje ntese ntekereza nyine umuvuzi wanjye gakondo nagannye kugira ngo abashe kumfasha kuba yabamatanura gusa ikintu nagerageje kubaka ni ibijyanye n'amafaranga y'inkwano cyangwa se amafaranga amaze kumushoraho kuko numvaga yuko amafaranga amaze gushora ari menshi cyane mvuga ati uko byagenda kose nanjye ngomba kumugira yo nkavuga ati mushakira umuti kugira ngo ikimenyetso kizagaragara nkibona.